akusima da wendi bibiri ibino birabaye niko nago akihangana nkinjira mu nzu basi nkabasha no kwitekerezaho hehe umva rero baramugabo ndakwishita uyu munsi nago urinjira mu inzu gi madame noneho amara maji ehe noneho wagize ndi gukena uraza kubyemerera unyujije akaguru hano nkagacamo kabiri abadamu barabakera ngwiki ugakabagabo yarabakera di naho twebwe no twaherekeje abandi Ikomada, uyu munsi ko wirwa nyagasha byagenze gute? Yego komana, ndakagera, sikunda kukanyamo neza nagakora hehe. Tazi kurongona. What? Madame, ibyo binuvuze nibi? Wicunga ku magambo uri kumbwira. Nge nabwo natangaga urugero. Uzanaciye nta kamaro kumva ibigambo uri kurutura, buraya bifatuta. Ubu nazongera kugira ijambo mu bandi bagabo. Ha! Wicunga, ibyo bintu ntabwo ari. Umva rero wa mugabo, niba ari n'umudugu wose, kurare kubimenye kuko nasanze gucece iki kibazo cyane. Alo? Masoro, masoro. Fasha, fasha, fasha. Ngwino sange handi tujya duhurira. Ingiza kabazo. Ibindi ndabikubwira ngwino. Madame yenda kunyica. Iteka jo. Ni byiza wa mugabo. Nako ntabwo ari byiza. None se niye mavita imimangazi gitaraganya gute? Amugabo se abagore twashatse muri iki kinyejana wagize baroroshye. Umudamu anyirutseho n'intebe. Batashaka kunkuramo umwuka. Ngo nta nubwo ndamurarira mu nzu. Ntiwumva? Ntiwumva ko ibyo navuze bibaye? Kabiri kange nkubuza gushaka umugore gishagabo nkuri ukangukana ni. Ariko nyine. Ariko. Kajyuko. Koko. Umugore aranze ngo ntiwakwinjira mu nzu yawe. Inzu wiyo baki. Uriya mudamu rwose. Ari kusuzuguza mu bandi bagabo. Ariko kajyuko urabizi n'ikindi. Reka tubyoro n'ubundi wasere. Ariko si ubundi kajyuko. Mbe n'umugore ari kukuruka uyu munsi rubuze kurara. Iyo niyo mpamvu naguhamagaye. Kujya kumucumbikira se sibyo bigiye gukurikira hora. Papa ni wowe? Ingo mwana wa? Shaka, muri kishukuru mama yarakaye. Papa nushaka isubireye, kuko uyu munsi barakubamba. Habaye iki se kandi? Papa, uzi ko numvise mama ari kuvugira kuri telefone, ari kubwira inshuti ye, niba muryamye mu buriri, arakumena amazi ashyushye. Gwe iki? Utagishobora kasuka mu buriri. Emi, so gombe.